Kavera nambari yehuhi Shuri nzira yumubanu kwiye Yemwe mwe mubitsa ubwenge nimuhaguruke Mumurike inzira iboneye Bene muntu mbeko bagende insigane Abintege nke baba yabandi Ko mvugi yahirengeye ngo munyumbe Mbese ninde wamenyera insinzi Yoho, yoho Nanyuze moya mbanye ndende ngeraho nyeka ko nahabye Nsigaransa nutakigira kivurira Mbega inzira y'inzitane Numva ngeze aho ntangiye kubabara imirundi Urugendo rukiri rwose Mbe wowe ko wiruka cyane uburagana hehe Muri inyanja itagira inkombe Yoho, yoho Charaje nyine nkibaza byinshi cyane mu buto bwacu Nibutse ubupfura bwari buzuye iyo nzira None zabyaye amahari Nyabuna c'inkoni zamba mushobora byose Ukizi intote zituzonga Utsembe ibibi babaje byose kuri y'intizanyo Zirya nduru zitsina majyambere Turya mu ntara hababarira Ireka tuwari koto vivuga Urugero rwiza mvugura rukwiye cyane Burya tukwitura urumuri rw'abandi Niba uziri inenge imbere y'imbaga nyamwinshi Ngirye isengesho ry'imena Uzasebera mu rw'ikirenga Iyo wirebye wese ugashoberwa Wibaza iby'imibereho yawe Ukibaza icyo rubanda ruyigurira Ugapfukama amava karuha Ukicinyina mutu nk'uwaganihanga Ahari wenda yazana yihaho Mwana wa mama nkubwire birya witimiru Nge mbona aribyo bitaguhenda Mutima nama ahubwo wishuka Nzira zinsobane zagenewe bande
kwa mahirwe ubanza toranya ubushobozi n'impuhwe twawe n'umuremyi mbese ntacyo bigishoboye urushundi ingufu ya mwambukije iyo nyanja uwo mubantu ugakwira mu bantu tubibe tubagarire umwuka mwiza ukwiriye isi yacu iyo mpumeko y'amahoro iganze nkundira umenye umenyereye impanuro